ubushize baratubwiye ati aba bana bakunda kuvuga mama wabo cyane ati turamukunda ari Brenda ndetse ari na Sonia ati mwazaba tubarije impamvu tujye bavuga papa wabo uyu munsi rero nange no ntumbarije ba bantu wenda nubwo nge mbizi ndikubariza abagasaro TV ntago nabitekerejeho cyane kubera nari ndi umwana ako nyine narabyibukaga numva birababaje njyewe kubyakira byaranje kwanga yenda umuntu ugira emosiyo za hafi ariko nyine aragerageza kandi byose akabiduha ntago tujye tumurenganya ko atabibonye ahubwo turamushima ko nabyo yabiduha ya ntago biba byoroshye Gasaro TV bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze muherereye imandi ndetse tunabashimira mwese mwakoze subscribe n'utarayikora uyu ni umwe mwiza ngo uyikore ubu ni ibiganiro byiza Gasaro TV tukugezaho mwese mundi ibitekerezo byanyu byiza muri comment murabingenzi kuri twe aho muherereye hose imana ibahe umugisha uyu munsi rero tubafitiye abatumirwa n'abatumirwa nzi neza ko mukunda ndetse mwadusabye ko twajya tubagarura kenshi n'uyu munsi twababagaruriye tubahaye ikaze murakoze cyane amakuru ni meza meze neza yego kuyu isaha urambwira ati meze neza ntiyihe mpamvu umbwiye ngo umeze neza twavuye muri noheli mwavuye muri noheli wenda si ubungubu urongera wivuge ni Brenda wanyu nk'ibisanzwe reka uyu munsi ngo promosiyo yo kukuvuga ririya makuru y'iminsi ni meza umeze gute neza noheli yagenze gute yagenze neza cyane umeze neza nawe ndashaka kumbwira impamvu uvuze ati meze neza mbo nukubera twari nyine kuri noheli byari byiza mama yaradutekeye nyine ibyo biryoshye ariko ntabwo twishimiye cyane kubera korona ntabwo twabashije nyine gusangira n'abashuti bacu abure we nicyo kintu cyagushimishije kuri noheli cyane ntacyo ndamufashe kintu cyashimishije kuri noheli ni uko yari n'isabukuru ya mama twarayizihije kandi ntagakunze kuba ari mu rugo ariko muri iyo minsi babe bamuhaye konje ndashimira no ku kazi kiwe kuri tayika ariko bamuhaye igihe cyo kuba yaspendingana umwanya natwe nicyo kintu rero kuri uwo munsi noneho cyagushimishije mama yagukoreye ibyo aribyo byose nama ari kimwe wamukoreye wenda kubera korona ntabwo twagize amahirwe yo kuhagera twaramufeteye biba byiza cyane arishima gusa nyine ikindi cyadushimishije ni uko yadutekeye kandi busanzwe ntagakunze kuba hari ngo aduteke twari dukumva ibiryo bya mama hanyuma riri iyi saha n'uyu munota tugiye kuganira byinshi yego bitandukanye ariko ndabona wambaye neza igisarubeti cyiza cyane kameraman aza kudufasha inkweto nziza rwose urakiye kuki umunsi wahisemo kuvuga ati rekana mbare gutya muri iyi minsi nyine ni ukwambara neza kubera ko nyine ni mu minsi myiza iminsi myiza kuri wowe niyiheriri ku mwaka ugiye kurangira hanyuma Brenda wowe kubera iki wambaye neza rwose ndabona DH nziza igisarubeti wowe kubera icyo wahisemo kwambara uyu munsi gutya nuko ariyo outfit nabonye nyine ijyanye n'uyu munsi ese ntabwo ndakubona noneho mu kiganiro wambaye ikanzu cyangwa ijipo ariko riri naramubonye kubera icyo dukunda amajipo mfite inkovu nyinshi ku maguru ariko hari umunsi nzabatungura ikiganiro rero muzakire umunsi nzaba nambaye ijipo cyangwa ikanzu ni ukuvuga ngo bumva wabyambara ariko wenda za nkovu ukavuga ati ntabwo byafitinga se ariko nabonye atari na nyinshi cyane zakuza kuyambarira ijipo ntabwo ari nyinshi ahanubwo impamvu mbyanga ariyo ni ukwenda ntiyumvamo ibintu by'amajipo n'amakanzu akenshi dukambara tukabutura nyine nk'iyo ku ishuri ndayikunda cyane riri uyu munsi rero topiki tugiye kuganiraho gatoya wenda ubushize baratubwiye ati aba bana bakunda kuvuga mama wabo cyane ati turamukunda ari Brenda ndetse ari na Sonia ati mwazaba tubarije impamvu tujye bavuga papa wabo uyu munsi rero nange no ntumbarije ba bantu wenda nubwo nge mbizi ndikubariza abagasaro TV niyihe mpamvu wasobanurira ati ni mpamvu tutavuga papa niye impamvu tutamuvuga cyane ni uko yitabye imana
Dona Brenda ari kintu ashaka kongeraho reka mufashe nango ari kumwe natwe ya yitabye imana 2016 umva ko hashize igihe hashize imyaka 4 niba atari 5 hanyuma riri wowe icyo gihe wari ufite imyaka ingahe nifite imyaka mfite nk'icyenda cyangwa icumi icyenda hanyuma Brent nifite nka 11 12 gutyo none se wenda wa muntu watekerezaga ati aba bana kubera iki badakunda kutubwira papa wabo wababwira icyo aka kanya wenda bumvishe ko yapfuye nyuma yaho iyo usomaga nka comment nk'iriya uzi neza ko nta mubyeyi umupapa ufite wumvaga umeze gute muri wowe riri numvaga bibabaje ariko nyine nta kundi Bre wowe je nyine nabonaga navuze icyo mvuga nese ne ntago nta kuntu wavuga umuntu kandi nyine adahari ngo abyumve hanyuma ndashaka rero nyuma yaho wenda urambwira ati papa yarapfuye se yararwaye cyangwa yararwaye intango ubundi abashinwa bakunda kwerekana ko arwaye ntiyarwaye arakora abona ni muzima niyaryamye amasaha makeya cyane akongera akabyuka gukora niyo yaba n'akazi afite ashaka icyo akora byanga byakunda ahora ari ashaka ikintu kimwokipa nyine so nyine yari umuntu ukunda gukora cyane gusa ntabwo yakunda kuvuga iby'indwara ye nyine ariko mama yabaga abizi twebwe nyine ntabwo yakunda kubitubwira kugira ngo tudahangayika rero yajyaga kwivuza imitaka y'inywa aza kuremba nyine indwara iramukomerera yararwaye umuvuduko w'amaraso bigeze aho ngaho nyine ajya kwa muganga nyine birarangira hanyuma riri ni wowe wari mutoya icyo gihe sibyo ni n'ikintu wenda kibabaje ariko ndashaka kumbwire gato cyane nyuma y'uko dadi yitaba imana muri wowe mbese wumvise umeze gute nanjye ndumva ari ibintu bimbabaje cyane nubwo nsanzwe mbize ko ya mudu yo kongera kwibuka nyine uko umuntu yapfuye ntabwo kubyakira babyoroshye nyine ntabwo nabitekerejeho cyane kubera nari ndi umwana ariko nyine narabyibukaga numva birababaje hanyuma bre wowe njyewe kubyakira byabanje kwanga yenda umuntu ugira emosiyo za hafi sinararize nyine kangana birananira mara igihe nyine ntarabyakira ariko nyine umuntu agira ngo akabyakira hanyuma nyuma yaho rero ndashaka mubwire ubuzima bwaho gatoya dadi akimara kwitaba imana ntacyo reka mbafashe mpe ijambo Brent nyine byagize aho ngaho kuko mama papa niwe wakoraga ngo mama yakoraga nyine banza kwanga nyine ageze aho nyine abona akazi mu Bashinwa atangira gukora nyine ndetse karanamuhira nyine akazi yabonye nyine n'ubu ngubu nyine akora uko ashoboye akatugura ibyo dukeneye akatwishyura ishuri byose nyine akabasha kubiduha kuri ni umumama mwiza ndetse w'intangarugero hanyuma riri ikintu nk'icyo we ukivugaho iki kuba ubona mama wawe mbere reka mvuge wenda ngo ari nk'umumama ari umwe mudafite umubyeyi w'umupapa ariko akaba mbese mugaragara nk'abana bafite papa na mama mbese ubushobozi bwose mugaragara nk'abana ndetse bafite ababyeyi bombi nyine birashimishije kuba nyine yarakomeje kutwitaho nyine agakora uko ashoboye ku buryo ibintu byose tubibona tugakomeza tukiga tukabona ibyo dukeneye ndumva nyine yaragize neza ni ukuri yagize neza hanyuma agira ikintu wamubwira kuri uyu munsi
ndumva ari ibintu mbese nakifuza ko wagira ikintu wabwira mama wawe kuko njyewe nubaha umubyeyi w'umumama ufata inshingano kandi akaba yakita ku bana cyane mukamugeze nkamugeze kandi nta kintu na kimwe murabura ndashima mama ko yatubaye hafi kandi ndamushima nyine ko turashima Imana ko ari umubyeyi wacu kandi turashima ko ndamushima ko akomeza kudufasha mu byo dukora byose kandi ndamukunda nukuri pe abyumve ahari hose hanyuma Brenda nishyiye ikintu wabwira mama wawe mbese waruhatanye cyangwa se akarwana yisaha mukaba muri aha ngaha ndetse ari we bifasha mu bintu byose byo mukeneye nyine by'ubuzima bwa buri munsi ndamushima cyane ni umubyeyi witanga wenda ntabwo byose yabiduhera rimwe ariko nyine aragerageza kandi byose akabiduha ntabwo tujye tumurenganya ko atabibonye ahubwo turamushima ko nabyo yabiduha ya ntago biba byoroshye ni ibintu bikomeye cyane ngira ngo murabibona ko kuba umwana ataba afite papa we ndetse akiri mutoya n'abana babuze umubyeyi wabo w'umugabo bakiri batoya kandi nanjye ndumva ko ari ibintu bigoye cyane rihwasore si byo hanyuma riri icyo nakubaza wenda wowe mbona urakomeye si byo impamvu ndetse Brenda no kubona amarangamutima ni menshi kandi koko birumvikana wowe iyi saha kuba umubyeyi wawe w'umupapa wenda hari abandi bana bazi neza ko bafite ababyeyi b'abagabo ariko akaba atakubaha umubyeyi we amufata nk'umuntu mbese umubwira ati iki niki umwana akazamuka ijuru wabagira iyihe nama nabagira inama yo kumvira ababyeyi babo nyine bagihari kandi nyine bakumva ibyo bababwira bagakora ibyo bababwira kubera ko nyine byatazaba hari ntabwo warasuzwe ibyakubwiye nyine bizakubabaza kandi wenda iyo uza kuba warabikurikiye hari icyo byagenda ya bre sorry pe ni ibintu biba bitoroshye cyane ariko iyi saha ni ibintu bibabaje ndetse ni ibintu biteye agahinda babana bafata ba papa wabo akaba yamubwira ati jya mu ishuri kora iki n'iki akaba yamuzamukana gira inama ubagira kuko iyo umuntu ari kurira aba yibutse ko hari umubyeyi w'umupapa yakagombye kuba afite kandi iyi saha akaba atamufite kandi kuko birababaje cyane sinababwira mububahe kuko nukura atagihari uzavuga ati ya papa wagihari ibi babimbwira hari ibintu wakubwira ukavuga ati papa aranyanga ari kunkoresha ibintu bikomeye bivunanye ariko ni wowe aba bitegurira ntago ari we uzabyungukiramo ahubwo ni wowe kandi burya inyungu abibonamo abona muri ibyo byose uri gukora ni uko umuhesha ishema abantu bose bavuga ati uyu mupapa yareze abana be neza abana be bafite umuco abana be bafite uburyo bitwara ariko burya umwana usuzugura ababyeyi rwose urabyicuza cyane nashaka kumubwira ko mukunda cyane ko ari umumama witanga akora uko ashoboye ibyo aduha byose turabishima kandi nidukura tuzaguhesha ishema tuzagukorera ibyo wahoze wifuza ibyo waduhaye natwe tuzabiguha kandi aho papa yagarukirije tuzakomeza riri hari ikintu ujya wifuza ati ninkura nanjye mama hari ikintu uzamukorera urumva nuramukukuza ukagira ubushobozi ari nk'icyo kintu uzakorera umubyeyi wawe witanze mukamugeze hano mukuze kandi na nubwo ku mugani wa Brenda atari byose ntabwo yabishobora hari n'ibyo wenda abona bigoye ndabyumva nk'umuntu umwe mama nzamukorera ni nyine nzamukorera ibintu nyine yashaka muri make yashaka kuba hanze kuko nyine nzamufasha
hanyuma brain wowe wumva uramutse kuza n'ikice kintu ukabona ubushobozi byari byose you're still young uracyagejuru kandi ejo ni heza ngiye kongera ngo ndakubwira abantu wumva ari n'ikice kintu byibuze uzakorera mama kwavuga ati umutima we byibuze no buranezerewe mama kinchambera urayifuza no kuba hanze ngiye ndimbona nyire nimba ngire nk'uko mbivuga ko chapsa mu business woman chize so je chifuzo cha mama chikusha kuja hanze zakimwe imana ibyumve n'ukuri pe hanyuma watubwiye ati hari ibintu wenda runaka tujya tubura n'ikiye kintu byibuze ujya wicara kwavuga ati yaba nari mfite daddy iki kintu ne kuba nkibonye icyo nyine nako nakaya mama ko hari ibyo ataduha ariko nyine ntago ariko byose yabiboneye rimwe kandi by'ingenzi arabiduha kuba twishyura ishuri birahagije no kuba tubona ibikoresho twiga nk'abandi bana kandi tukaba twambara neza nabyo ni ukubimushimira kandi tukaba twiga mu ishuri ryiza ishuri twigaho ni ryiza cyane turayishimira Imana kandi n'ikigo twigaho turagishima cyane badufashije mu bihe twagize by'ibyago gusa nyine mama ni umuntu ukomeye cyane njye namushima ko hari n'abandi baba badashoboye kubibona ibyo byose ariko we arakora uko ashoboye kandi akabibona akavunika nubwo atari byose ariko by'ingenzi basi arabibona nibyo ataduha ntabwo twabyifuza kuko ntabwo twabona tubigura kandi ntabwo twajya kubishaka ahandi hari abantu baba bazi ngo umuntu w'umukire nimura n'umukire azabimuya washima ibyo ufite kuko burya kwifuza nabyo ntabwo ari byiza cyane ni icyaha ariko gushima ibyo ufite ukakira ibyo umuntu aguhaye ntuvuga ati dore uguriye uyu umwe njye ntabwo wanguriye ni bibi cyane abantu babikora namwe mwumve ntabwo ari byiza ubwo nyine nicyo aba yabonye kuko ubutaha ntagicaho ari kimwe azavuga ati oya n'inyigo ari kimwe umwe ararakara rero twebwe uko turi babiri hano ntabwo mama ashobora kugurira umwe ngo ndarakare oya ntabwo ibyo bintu bitubamo rwose ahubwo turashima nyine ubwo yazabona ikindi akakizana kandi nyine namwe abana mubyumvire ko atari byiza gufuhira undi bamuguriye ikintu Bray inama nziza cyane hanyuma riri nicyo kintu ujya wikibukira kuri daddy byibuze ukavuga ati iki kintu ujya nyumwibukiraho ikintu mwibukiraho ni ibyo yatekaga byabaga biryoshye hanyuma wowe Brenda nicyo kintu ujya wikibukira kuri daddy ibiryo bye yakundaga kunteka cyane kuko ni njye wakundaga gukina nawe cyane mu rugo mbere yuko anitaba Imana yarampamagaye nyine kukwera ukuntu yari arembye n'ubwoba birananira kumusanga hanyuma ariko riri hari ukuntu njye numva ngo daddy yasaga nawe nibyo bre nibyo cyangwa niwe mwasaga nibyo asa nka papa cyane we narije basa nka papa hanyuma riri hari ba bana wenda bavuga ati dufite umumama ariko nubwo wenda ati tubona imyenda tubona school fees ariko hari utundi tuntu tutabona cyane ko burya kumugana Brenda ntago umumama yabona byose ubushobozi bwose icyarimo akaba yavuga ati ndabihabwa n'umusore abakobwa nk'abo kandi bakiri batoya wabagira ihe nama batanyurwa nibyo ababyeyi babo babahaye batavuga ati nakiriye bike mama ye ariko ntuzi ni nk'ihe nama wabagira nabagira inama yuko bagomba gushima ibyo bafite nyine ntibagiye gushaka ibindi ahandi kubera ko ntabwo ibintu nyine ushatse mu buryo bubi ntabwo aba ari byiza byiza ni uko wafata wakwebera nyine ibyo ufite igihe cyazajya nyine ibyo ukeneye ukazabibona hanyuma Brewe ni ikihe kintu wabwira wa mukobwa uvuga ati ndi mu rugero rwa Brenda cyangwa se rwa Riri ariko byibuze
ariko byibuze reka ngire iki reka ngende ku musore abiya mu byo bintu kandi burya si ni muco mwiza koko ndashaka kugira abakobwa bumva ko bazakura ibintu ku bantu ntabwo ari byiza akenshi bivamo n'ingaruka mbi cyane kuko se we icyari buguhe waragusaba iki nyine iki kintu abakobwa benshi ntabwo bajya bagitekerezaho gusa nyine bagomba kwirinda kubishuko biri hanze ni byinshi kuko hari abakobwa bari mu rugero rwacu bahuye n'ibyo bintu kandi banabyaye bafite abana ntabwo ari byiza rero tubyirinde ku rubyiruko burya nitwe hazaza rero iyo wangije ubuzima bwawe ntago azaza aho wategura neza ishuri rivamo usanga utakiga neza kandi burya uzarebe abana benshi b'abakobwa batagifite abakobwa benshi bakurikiza ibyo bintu usanga badafokasinga no mu masomo yabo bavuga ati amafaranga njye ndayafite nta mpamvu zo kwiga ibiki baribeshye cyane ni wowe uzakora ahazaza hawe ntabwo uwo muntu mwahuye ari uzagukorera kandi nyine tujye twumvira ababyeyi kuko inama zose batugira zidufitiye akamaro umunsi azaba adahari uzavuga ati Imana iyo mama wanjye cyangwa papa wanjye aba agihari ngize inama azingire kandi niyo yazikugiriye ntiwumve aravuga ati yarabimbwiye ariko nanze kumva ukicuza kandi bitagishobotse kubihindura uhindura ibyo wakoze yego hanyuma riri ni wowe wasaga na dadi cyane ariko nabonye Brenda we amarangamutima nabonye Brenda ari agahinda kica cyane nanjye nababaye wabonye ko nashatse no kurira wowe kari wowe wasaga na dadi ni gute ko mbese utajya ugira amarangamutima wenda ube warira cyangwa se wowe uri umusoja ndayagira ariko nyine nuko impamvu nuko ntabwo twakundaga ngiye mvuka yari ari mu ntara hanyuma bre nyuma yuko dadi yitaba imana hari undi muntu wenda uvuga ati uyu muntu twagumanye hafi muri bwa buzima bwa buri munsi wenda wagira icyo ubwira kuri uyu munsi umuntu watubaye hafi cyane ni mama ariko na abandi bashinwa nabo nyine ntabwo batubaye hafi cyane ariko nabo baragerageje nta kibazo undi muntu watubaye hafi ni umushuti wa mama dusa n'abagana no ku musozi w'iki kiganiro riri hari ikosa ukora mama ngo urakubwira ati rikosa ukavuga ati mana wazamfashije ikosa haba narihindura kugira ngo nakomeze kubabaza mama cyane ko nzi ukunda umubyeyi wawe w'umumama ikosa nkunda gukora cyane ariko ntabwo nyirikora kuvuga nabi waje kwihana yego yaragukubitaga ariko ni kera bure nyine ni hari kera cyane hanyuma bure we ikosa ukunda gukora ukavuga ati yabwira ikosa ntarikoraga ni irihe nkaba nababaza mama wacu dukunda rwose kandi utwitaho umunsi kundi ikosa nkora nuko natsinda nyine ndagerageza ariko ntabwo utsinda cyane nifuza kuba nagera nka muri 70 basi ariko nyine ndimo ndagira uko nshoboye kugira ngo nige cyane cyane mate ejo bundi nayize inshuro enye ku munsi dabo yacu yo muri kilasi yacu na dabo yo muri kilasi y'aba ngaho kugira ngo ndebe ko nayitsinda nyine hanyuma hari ikintu kijya kikubaho riri kikaba cyatuma ujya muri mudu yo kuvuga ati yaba nari mfite papa ni nk'ikihe kintu kijya kikubaho akavuga ati yaba nari mfite umubyeyi w'umupapa wenda iyo iyo tugiye gusura abandi bantu bafite abapapa babona ntazi ukuntu bimeze nako ukumva abandi bana barahamagara abapapa babo nyine nyine wumva nayo yaba hari nka mama
sorry riri hanyuma Brenda wowe ni nk'icyo kintu kijya kibaho ukaba ati yaba nari mfite dadi niyo abandi bana nyine bari kuvuga ngo ngo papa araza kumfata papi bi nyine mwumva birashimishije kugira umupapa ababyeyi bombi mba numva bishimishije gusa nyine kubona abandi bana nyine bahamagara papa cyangwa akavuga ngo ndabwira papa miki niba wumva bishimishije kuko niyo tugeze mu ahantu hari abapapa turabatinya tutazi ukuntu bimeze cyangwa akenshi njye apapa iyo tugiye gusura abandi bana apapa babo bakadusuhuza ubwabo buba bwanyinshi bugatisuhura umuntu bita papa bimeze nyine mba mbona bitangaje ariko hari umupapa papa wa besto w'uyu nguyu tumwita papa we yaduhaye iyo chance yo kuba twamwita papa aya hanyuma riri tugana ku misozi y'ikiganiro ugira ikintu ubwira mama nashaka kumubwira ko nyine yamubwira ati mama nk'ahari uri kubwira mama nashaka kukubwira ko nyine ndagushima ku byo wadukoreye byose kandi ndagukunda cyane hanyuma Brenda agira ubutumwa ugenera mama rwose ukora ifoto yose kugira ngo byibuze nubwo byose bitacamo ariko agire byibuze icyo akora cyashimisha abana mukaba byibuze muri kugenda mukora ngiye ikintu cya mbere nambwira ni ukumushimira kandi nkubwira ko tumukunda tuzakora uko dushoboye kose tukamushimisha kandi tukamubera abana beza akatubona baje kudukwa kuba twakoze n'ubuke ko nicyo kintu yifuza yego rero abakunzi ba Gasaro TV ngira ngo benshi mwandise izo komenti mutubwira ngo tuzabababarize uyu munsi ngira ngo barabasubije ndetse n'abo bundi wese bajya kwibaza ikibazo cy'impamvu bakunda kuvuga mama wabo cyane ntibakoreshe dadi arasubijwe hanyuma Brent tugana ku musozo n'icyo kintu wabwira abagukurikiye nabashimira icyo kintu cya mbere nakora kandi nkabwira ko bakomeza gukurikirana Gasaro kuko imbere hano imbere vuba hari tuzajya kwibuka papa rero bazakurikirana ikiganiro bazakomeza bakurikirane Gasaro TV kandi turashima abakunzi bacu abantu bose badusapotinga abantu bose baduha motivation bakatwereka ko bari kumwe natwe turabashimira cyane murakoze riri nawe ugira icyo ubwira abagukurikiye turabashimira ko mukomeza kutuba hafi kandi mukadukunda aho nyine mujye mukomeza mudukurikirane Gasaro TV aho mubonera bitagenda neza mujye mucyandika muri comment ni ukuri riri na Brenda Gasaro TV.